نحمده على نعمه التي لا تزال تتراء، ونصلي ونسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، تبجب شمرويتك الله سبحانه وتعالى. الله ونربغا من يروش وزي وأتانغ دهابغا wihagije kuri buri cyari cyo cyose ubwami bwa buri kimwe buri mu biganza bwayo ibuhabo wishatse uko ishatse ikanabwima mu wishatse uko ishatse habazwa impamvu yakoze ibyo yakoze ahubwo nye namwe tuzabaza uburyo twitwararitse mu byo yaduhaye ndetse natubaze buri kimwe mu ngabirizi yadujejejeho amahoro n'imishanire bisakare ku ntumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wasozereje n'umwana w'abahanuzi agasiga duhaye umurage ukomeye wo gushikama ku gitabo cy'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala tukagifatisha amenyo y'ibijigo kugira ngo tutabasha kuyoba. Yarangiza akadusigira icyitegererezo cy'imico ye n'imikorere ye n'imibanire ye n'imigirire ye kugira ngo bikomeze bitworohere kumva igitabo cy'Uwiteka n'umugambi w'Uwiteka kuri twe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Bagaragu ba Allah, umaze kudusarisha kwiraka ya mbere adusomeye isura yitwa suratul mulk. bismillahir rahmanir rahim tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni sura yitiriwe ubwami. Ubwami bagaragwa Allah iyo tubwumva cyangwa tukumva ngo Allah ni umwami, hari ubwo dushobora kwitiranya ubu bwami bwe n'ubwami bw'ibindi biremwa. Niyo mpamvu yagennye isura yita suratul mulk, isura yitwa ubwami, kugira ngo mubashe kwaguka mukumva, mubashe kumenya ingano, uburemere, agaciro, icyubahiro, urwego ubwami bw'Uwiteka subhanahu wa ta'ala bufite. Allah muri iyi sura atangira atubwira ati tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atangira yitagatifuza kubera ko ari utagatifutse kuri buri kimwe icyo ari cyo cyose, ni umuziranenge, ntacyo wagaya mu bwami bwe, nta nicyo wasebya mu bwami bwe. Iyo witegereje ingano, ubuhambari n'imbaraga ze, bigufasha kumva neza yuko Allah atagatifutse koko. Allah ati tabaraka alladhi, aratagatifu cyangwa se ubutagatifu ni ubwa Allah. Alladhi biyadihi almulk, we ufite ubwami bwose mu kuboko kwe, ubwami bwa buri kimwe bagaragwa Allah. Awufiteho ijambo, awufiteho itegeko, icyo ashatse kiraba ku cyo ari cyo cyose, icyo ategetse kirubahirizwa ku cyo ari cyo cyose. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, iyo Allah yifuza mu bwami bwe icyo ari cyo cyose arakibwira ngo ba, uko ashatse, igihe ashatse, uburyo ashatse, kuwo ashatse, cya kintu kikaba. Nta n'uyu n'umwe wikuramo itegeko rye, nta n'uyu n'umwe ushobora kuvuga ati njye ndanze igihe Allah amaze guca iteka ku kintu runaka. Ubu bwami bwa Allah rero abufite ku cyo ari cyo cyose, anafite ubwami bw'abami mu biganza bye. Iyo ashatse akuraho umwami, iyo ashatse amushyiraho, iyo ashatse ahindagura ubwami, iyo ashatse guhindimura ingoma yose y'ubwami agahindura abandi twe tutigeze dutekereza. Ubwo bwami ni ubwandi, ninde ubifiteho ububasha, ninde ushobora guhindura ibyo byose? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni umwami malikul mulk. Allah ni umwami w'abami. Turazi neza yuko abami b'isi bagaragwa Allah. Urasanga ni umwami uyoboye igihugu kimwe, iyo yinjiye mu kindi gihugu nta tegeko ashobora kugitangamo. Ubwami bwe bwarangiriye hahandi yarayoboye, ariko ubwami bwa Allah bufashe hahandi wa muyobozi yarayoboye, bukanayobora na wa muyobozi waho agiye, ndetse bombi bakaba ari abagaragu mu bagaragu b'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaba afite kubahinduriraho ijambo, agashobora guhindura iki ngiki akagihindura iki ngiki, nicyo tutatekerezaga ko cyaba cyo Allah akagihindura. Qulillahumma malikal mulk, vuguti Allah niwe mwami w'abami. Tu'ti al-mulka man tasha, Allah ubwami washaka. Watanzi'u al-mulka mimman tasha, ndetse akambura ku gahato ubwami kuwashaka. Uwo twabariraga yuko azamara imyaka 10-20 tukajya kubona, tukabona mu minsi ibiri ubwami bwe butakaje agaciro, uwo mwami Allah mukuyeho amusimbuje undi.
watwabonaga yuko duhereza iminsi ibiri itatu tubona ko atazabishobora Allah agashikamisha ubwami bwe akatuyobora imyaka n'imyaniko kandi bigashoboka bigakunda Allah yarahereza ubwami washaka akanambura kugahato ubwami washaka biyadihil mulk Allah rero ubwami bwose buri mu biganza bye kugira ngo wumve ubuhambare bwe ntaga biyoboye gusa ahubwo wahuwa ala kulli shay'in qadir kandi Allah ku cyaricyo cyose agifiteho ububasha هو القادر فوق عباده الله ني وهامبايه وشوبورا كبيرمنا بيو بيوسي ari hejuru yabyo icyo ashatse kiraba ku mbaragaze ku bumenyi bwe ku cyubahiro cye ku gaciro ke ku rwego rwe Allah subhanahu wa ta'ala tabarak alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ubutagatifu nubwa Allah ubuziranenge nubwa Allah we mu biganza bye mu kuboko kwe habumbiye ubwami bw'ibiriho byose kandi kuri buri kimwe icyo ari cyo cyose akaba agifiteho ijambo agifiteho ububasha byumvikane nta mwami wakwihangara uwo ari we wese ngo uvuge ati njyewe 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 kubera ko azi neza yuko hejuru ye hari uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah akomeza atubwira ati no mu bwami bwe kugira ngo tubwumve neza هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم الله نيوي ورمني اري مرفو اري بانو بزي مبري يوكو ووري ووري ومونسي هاتي واري چو هانو واري وي هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا اسمي ندام جاتيك لزيكو هاري منيك يتشيهم نيش لم يكن شيئا مذكورا هاتي واري چو تفوق وتازبي ويسي تكي بازي بقرد الله مجيو بيشي كما غانا چينا تكو واري چي تكو واري چينجي ناو منيك نيش انا بسي تامبوز Isi mazi myaka ingahe? Isi mazi myaka ingahe? Nushaka ufate abami b'igihugu cyacu bategetse u Rwanda bakaruyobora. Wibaze ngo bari bazi yuko usa nawe azabaho. Baza sokuruza wawe yaba yarazi ukuzaba usukusuku uyu munsi. Nyina damu nubwo yiha icyubahiro akizamura akishyira hejuru. Ariko hari igihe cyatambutse atariho. kuba hari igihe cyatambutse atariho n'ikimenyetso kigaragaza ko hari igihe kizaza atariho wasigara ugasigara ku zina cyangwa n'izina naryo rigapfa hari benshi uyu munsi wa none niba u Rwanda rwari rugizwe n'abantu igihumbi muri icyo gihe wenda tuvuge mu gihumbi 800 niba u Rwanda rwari rutuwe n'abanyarwanda ibihumbi 200 uyu munsi wa none aha ngaha turamutse dusubiye mu mateka tugacukumbura dushobora gusanga muri icyo gihumbi 800 abavugwa mu mateka ari nk'amazina 5 gusa asigaye abandi bimo igihumbi kimwe 998 cyangwa 5 abo bose bamaze kurindimuka nta n'umwe uzina amazina yabo ubwo rero mwene Adamu amenya yuko ufite ubwo bwami akaba yarabayeho yaranahozeho mbere ye akaba azanahoraho cyangwa se atazigera arangira mu nyuma ye ubu ngubu nta wundi ufite ubwo bubasha uretse Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bityo huwallazi khalaqal maut Allah niwe waremye urupfu wal hayata anari mu buzima ukubaho kwanjye ukubaho kwawe nta wundi ubifiteho ijambo ni Allah subhanahu wa ta'ala qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin uvuga uti mu by'ukuri amasengesho yanjye mu by'ukuri ugutamba kwanjye mu by'ukuri kubaho kwanjye no gupfa kwanjye biri mu maboko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala la sharika la Allah nta bibangikanwaho n'icyo ari cyo cyose bityo rero menya ko utangiza buri kimwe ni Allah subhanahu wa ta'ala akagereza ubuzima nurangiza buri kimwe ni Allah subhanahu wa ta'ala agakuraho buri kimwe cyacu cyose mu biri Allah akomeza atubwira ati ubwami bwe huwa alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum Allah yaremye urupfu arema n'ubuzima liyabluwakum kugira ngo abagerageze agerageze ibikorwa byanyu aguhaye kubaho ariko anakubwiye yuko igihe cyawe kizarangira akagahe gafatiranye n'agahe gatoya gerageza kutiyangiza gerageza kutirengagiza gerageza kwiyubaka hagati yawe umubano hagati yawe na nyagasani wawe kubera ko nyuma y'ubu buzima ufite ubuzima burasozwa urica mu rupfu niba rero ubuzima bwawe bwaratangiriye aho utaruzi utaruriho buzanarangira aho utazi utazahuriho akagahe gatoya rero
imyaka 50 60 70 80 nabake bayigezaho niyo myaka je namwe dufite kuri ubuzima twariza Allah yagenye ubuzima agenye urupfu liyabilu wako kugira ngo tugerageze ni gute tujye kwitwararika ana hatadi tuba muri babandi bayoboka bazi ubwami bwa Allah bazi icyubahiro cya Allah bazi urwego rwa Allah abayoboke Allah basenge Allah cyangwa turi buze kuba muri babandi babahakanye abanze kwemera uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala abahakana icyubahiro cya Allah subhanahu wa ta'ala birengagiza ubuhambare bwa Allah subhanahu wa ta'ala birengagiza yuko ari wowe baremye n'abashyiraho babaho kuri iyi si nk'aho bazayirambaho bagatungurwa na rwa rupfu maze bakajya kubaza imbere y'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ayyukum ahsanu amala Allah atugerageza ngo ninde muri mwebwe nibura wakora ibikorwa bitunganye wa huwa kandi wa Allah al-aziz al-ghafur Allah kandi numunyacyubahiro uhebuje Allah numunyacyubahiro uhebuje al-ghafur ariko hamwe n'icyubahiro cye hagari cyakire kimuzamura wakandamiza ibiremwa bye ahubwo al-ghafur kandi ni ubabarira ibyaha byose yirengagije buri kimwe ubwami bwa Allah tukiganiraho bagaragu ba Allah الذي خلق سبع سماوات طباقا الذي خلق سبع سماوات طباقا نانوني كان يو الله ني وري مني بيري ري بيري نغي بيجيري تشيران اندي اي راو جيتي اسي يو بيتي جيري تشيري هاري نينجي زي جيفاشي واو بوني شاما سو يا نغو فوغي نغو جيفاشكو ني سيمو تشوكوري بيتيو مينا دامو ويزامورا amenye yuko imbaraga za Allah zihebuje kandi icyubahiro cya Allah gihebuje kandi mwenadamu asuzuwe isa n'umunyantege nkeya nta kabaraga na gato yakwibarira ntacyo yakwimarira ku bwe Allah atubwira ati antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha ese mwe mwumva ari mwe muremetse mu buryo bukanganye bukomeye cyangwa iki kirere twahanitse tukakirema tukagihanga tukagikora tukacyubaka nicyo cyaba gikomeye kubarusha وهمبر بقى الله إن برجزا الله يرمي بيرير بيرينه بغير عمد ترونها أبي لمن نهى ينجي مبيبوننا تقول تجيء كوا كينزو توان زعوشينجي ينجي كاتو كازي كوميسا كujango يا أمزوج أشجع سنجي تشارو تزاجي شكاميشة تيو تيفيتة استابيليتة كujango جهاجنا رين يبجو أليكم بقى بقى الله يا هان زبيرير بغير عمد ترونها أرمي بيرير تبوني شابا سويا أشو نهى ينجي زبي فاشي الله كوميسا تجاتي ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت هو شو ولا كوني بيتادوكا بيتادوكا بيداتونغاني مجو الله يملمو يرني ما ترى بيشوفك زي بيرير بجيت جريز ربي يسنو بره بره بقايو جاكوري ميسوزني ميتير ريايو جاكوري بيرونغا نو بره بره بقابجو ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت هابو شو ولا كوني نينجي مجو الله سبحانه وتعالى يرني urebe uvuge mu kirago kinoze kala ishoboka niba ushaka kubihamya farji'il basara hal tara min futur Allah arakwihanangiriza akakubwira ngo farji'il basara subiza amaso mu kirere itegereze iki kirere noneho hal tara min futur ese hari nenge ubona bizama asaje cyageje nenge mu kirere urebe inyenyeri mashallah n'ubwinshi bwazo n'ubugari bwazo n'ubuhambare bwazo ubugari bwazo tubwirwa mu mateka uko tubyiga mu mateka urebe uburyo Allah agiye azishyira hejuru maze azigira inyenyeri zibasha kumurikira isi ndetse witegereza izuba uburyo ricana uburyo rizana urumuri uburyo rizana ubushyuhe maze witegereza ukwezi uburyo ari umutako mwiza ari umubumbe mwiza tubonesha hejuru ahal tara min futur esari nenge wanenga ngo uvuge ngo Allah ariko kuca tabigenje gutya ko ibyo byari kuba byiza kurushaho Allah ronyara kwihanangiza kunshura kabira avuga ati thumma rji'il basara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir Allah aje kubwira ngo hanyuma wongere ubura amaso ubugira kabiri mukubura amaso yawe ugishakisha yanenge hari ibintu bibiri bigiye kukubaho icyambere yarji'il basar icyambere ugiye kubona yanqalibu ilayka albasaru khasi'a
icya mbere amaso aragaruka yamwaye khasi'an yamwaye kuko icyo yashakaga mu kirere yakibuze icya kabiri wahuwa hasir si n'ibyo gusa kandi yacitse intege kuko nta nenge yigeze abona ubona ubwami bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala dusoreze kuri iyi aya Allah aranza atugaragariza ubundi buhambare bwaratubwiye ati ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير عذاب السعير الله نجا تجاتي رجوسي تيريري تيجيري يسي زينا السماء الدنيا يجي تيريري تقوموني كمي دي الله يرمي نبين جاهي سبع سماوات نبين نبين بي الله تبقى نقول نهو تيريري تيجيري يسي چو Allah mu mitako yagihaye yagitakishije inyenyeri zimurika twagitakishije amatara y'inyenyeri cyuka mu gitondo n'ijoro bagaragwa Allah witegereze ikirere gihe gituje maze urebe ubwiza bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mukuru takira ikirere nk'iki ngiki akagishamura mutakuteye kuriya abiga geography barabizi iyo biga ingano y'inyenyeri uburyo yikubye isi bakakubwira yuko izuba ariyo nyenyeri ntoya mu nyenyeri ziriho subhanallah urumirwa wareba izuba uburyo ryaka inyenyeri zituye kure cyane aho izuba riri uyu munsi la ilaha illallah yakubwira kutambura hambaye niyo mpamvu Allah atubwira yuko abantu bafite ubwenge kurusha abandi الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار اللهم صل على عمران عائشة نموتين أنا لم أرتب لنقو أبن يبقين جني باندي نبقى باندي بس إنجزا نجسا نواو أبي شيء بها قرزي ورجاني برانجزا bagatekereza ku miremere ibirere n'isi bakicara bagatekereza bagakora ubushakashatsi ku bigendanye n'ibirere n'isi bayiza bakavuga ati rabbana nyagasani imana ibi ntago wabiremye nta mpamvu ibi byose ntago byakuvuna nta mpamvu dufata urugero bagaragwa Allah uramutse winjiye mu ruganda bakiri kubaka ariko utari wamenye impamvu yarwo n'impamvu barwubatse kagira ukakubwira ngo ahangaha ngo iki mashini ngo gikora gutya na gutya iki mashini gikora gutya na gutya iki mashini gikora gutya na gutya iki mashini gikorwa gutya na gutya ibi ngibi biragenda bikabyara ibindi bintu bimeze gutya na gutya bakabigusobanurira baravuga ati ah uyu muntu ibyo byose kidashaka gukora cyahambaye siko twemeranya twembi dushingiye uburyo tubonye mu Ruganda bita bitugaragariza uko uyu muntu watekereje uyu mushinga ari ku rundi rwego kandi afite umushinga mugari kandi nubwo utari wasobanuje impamvu yawe natwe rero turebye ibi birere n'uburyo bihanitse imbaraga zabyo tukabwirwa urumuri rwabyo tukabwirwa izuba riramutse ribamutse gatoya uburyo isi yose yakwangirika ariko na n'uyu munsi isi ikomeje izuba rikomeje kubaho ririya isi ikomeje kubaho iri subhanallah uracyo kwavuga uti reka dufate umuntu Islam reba uruganda rukurimo wowe ufite uruganda rw'amaso rwitwa amaso aya maso yawe iyo ureba umuntu wa specialize mu by'amaso akakubwira ibigize ijisho akakubwira akagahu k'umukara icyo gasobanuye kuri akagahu hari akandi gahu gahari kuri akagahu hari akandi gahu gahari ukareba uyu mweru nawe ufite icyo ufite umumaro wayo amarira muzi neza ko afite umumaro wayo muzi neza yuko umuntu udagira amarira mu maso hari umuti bagomba kumuheza kubera ko afite ikibazo bakakugaragariza izi ngoyi ziri hejuru bakakugaragariza ibitsi icyo bimaze ibi byose ni kugaruka mu kitwa ijisho jya ku gutwi reba uburyo Allah ajya kure mu gutwi yagushushanyije na buri kamwe kose mu bigize ugutwi gafite igisobanuro kandi kihari kanafite umumaro kuri wa wundi Allah karema ntabwo biriho gusa Allah byarashobokaga yuko yaca kino kintu cyo hejuru ugasigana umwenge witwa ko ari amatwi gusa ariko hari ubundi burinzi Allah yashyizemo kugeza nubwo bakubwira yuko nubwo ukuri ugutwi ubwarwo bufite akamaro ku matwi kugira ngo burinde yuko pempa ubwayo ishobora kuba yahangirikira jya ku mazuru buri kamwe kose ni uruganda
uburyo Allah yaturemye agafata amazuru agacamo imyobo ibiri akagenda ko hagomba kuba harimo utwoya hagomba kuba hameze gutya na gutya ibi nibyo turebera inyuma ariko abahanga binjiyemo imbere bo bageze kure mu gushaka ubushakashatsi jya ku munwa bagaragwa Allah jya ku menyo twese turabizi iyo twarwaye amenyo icyo bibyara jya ku rurimi zimanuka gatoya winjire mu muhogo ibi byose bagaragwa Allah ni uruganda hari ubwo twe twumva yuko kubaho kwacu ari ukurya no kuryama gusa ariko bagaragwa Allah hari byinshi bungabire z'ubukeka Allah subhanahu wa ta'ala farji al basara gerageze nawe ubwawe wigarureho amaso Allah mu Qur'an aratubwiye muri suratu dhariyati wa fi anfusikum afala tubsirun ese ubwanyu mwe ntabwo mwibona ngo mubashe gutekereza murebe ingabire za Allah ku buzima bwanyu ibi byose rero bagaragwa Allah ni ubwami mu bwami bw'ubukeka Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala izi nyenyeri mubona ntabwo ziriho kubusa Allah zigeneye umumaro hari icyo zikora cya mbere mu byo Allah yazishinze ni ukugira ngo zitake zibe urumuri rw'isi icya kabiri Allah ati waja'alnaha rujuman lishayatin ngo tunayagira ibishashi byo gutera za shitani amajini yigometse amajini yigometse ziriya nyenyeri zinafite inshingano yuko igihe hagize ijini ryigomeka kuri Allah subhanahu wa ta'ala Allah yohereza iki atera inyenyeri bikaza ari nk'ikimisire kigomba guhitana rya jini Allah ati nanone kandi wa'atadna lahum adhab as-sa'ir wakani tukwana ziteguri igihano cy'umuriro ugurumana kubwo kwigomeka imbere y'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bakaragwa Allah ubu ni bumwe mu bwami bwa Allah tuganiriyeho ariko isura mwibuke ko iswe isura y'iki y'ubwami nidukomeza gusoma aya Allah twigibutsa byinshi atwibutsa atuganiriza byinshi wenda insha Allah ta'ala Allah niyo ngira kudutiza ubuzima n'igihe dushobora kuba twazakomeza kurebera hamwe ubu bwami bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo turusheho kumva agaciro uburemere icyubahiro cy'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah rahambaye bagaragwa Allah arenze uko tubyumva arenze uko tubibona arenze uko tubitekereza abakomeye bose barasuzugurisha imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala abo tubona bose bishyize hejuru Allah ari hejuru yabo ba bandi bose bafite ubutunzi bukomeye Allah niwe nyir'ibigega kandi n'ubwo butunzi ni mu butunzi bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ahereza uwashaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir ahereza rizqa uwashaka akanayambura uwashaka itegeko rya Allah rikora kuri buri umwe rikanakora kuri buri kimwe wallahi Allah yabishatse twese yadukuraho kuri iyi si Allah bishatse yahana ba malayika Allah bishatse yakoreka iyi si n'ibiriho byose wala yakhafu uqubaha ubwami bwa Allah kugira ngo wumve ko ari ubwami butajegajega wala yakhafu uqubaha Allah ntatinya ingaruka z'ibyo yaba yakoze wallahi twese Allah adukuyeho twese twese ntacyo byagabanya imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nyamara ubwami uramutse wambuye umwami abantu ukaba mwambura ntabwo yaba akiri umwami uramutse ufashe igihugu ukagikuramo abaturage bacyo cyo ntabwo kiba kiri igihugu niyo mpamvu muzumve za Amazon aya mashyamba akomeye akomeye manini tuzi ntabwo yitwa igihugu ahubwo yomekwa ku kindi gihugu kuko ni ishyamba ritagira abantu nta butegetsi ntabwo wajya gutegeka ibiti ntabwo wategeka amabuye iyi si yose ntibayiguheze turabicyuye imaza abantu bose bayivanwemo nta gaciro kayo ariko Allah subhanahu wa ta'ala twese yadukuraho n'ibitaka bikuraho n'amabuye akayakuraho n'ibirere akabikuraho agasigara ari umwami nyir'icyubahiro ushobora byose muri byose niyo mpamvu igihe byose bizaba byavuyeho Allah azabaza ati limanil mulku lyawm ninde mwami w'uyu munsi igihe nta n'umuriho ntawe ushobora kumusubiza nibwo azibwira kubera ko ari we wenyine uzaba usigayeho avuga ati lillahi lwahidu lqahar ubwami bwose ni ubwa Allah ubwo nyir'ububasha nyir'ubuhambare ukomeye kurusha buri kimwe icyo ari cyo cyose mubiriho ikhwani ikhwani nshuti bagaragwa Allah ntuzikomange mu gituza ntuzibwire yuko hari aho wageze ntuzibwire yuko hari ibyo ufite Allah ari hejuru ya buri kimwe cyose Allah arahambaye kurusha uko tubitekereza Allah arakomeye kurusha ukuntu tubyumva Allah ari hejuru ya buri kimwe kandi agifiteho ububasha niyo mpamvu Allah atubwira ati watawakkal ala alhayy alqayyum alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi ssajidin وتوكل على الحي القيوم نوجا كويرينجرا وزيرينجري واو ندوراه وني الله نيرو غاد اسلام نيرو غاد اي كونيكت مو بوريو بودي ديريكت كوري الله سبحانه وتعالى كوبريتي الحي نيو وراهو
wowundi wakwiringira zarangira wakwiringira umutungo umutungo urashira wakwiringira ubwami ubwami burarangira wakwiringira umutegetsi mu masegonda make ahenda kusuzuguritse wari ku ntebe y'ubwami n'ubutegetsi ugacaye amaze kujya muri prison ari umufungwa ari mfungwa ikururwa na wa wundi utarufite ijambo kuri we udafite ipeti rya byo byose agafata kambi kipingu akajya gufunga wawundi wamwiringiye ahubwo wawundi wari wiringiwe agatangira kumuhamagara ngo ntanguza kunsura koko ngo nanjye murire subhanallah subhanallah ahubwiringire nde alhayyi uhoraho alqayyum wibashije kandi uriho kubwe udakeneye uwo wese udakeneye icyo aricyo cyose la malakum muqarrabun wala nabiyyun mursalu Allah kaba adakeneye umumalayika umuba iruhande cyangwa se ngo akenere intumwa kugira ngo ibashe kuba yamugereza ubutumwa ku biremwa Allah icyo ashatse mu buryo ashatse n'igihe ashakiye aragikora uwo niwe nyir'ibwami ni nawe ukwiringira igihe cyose twese turabizi fata urugero rwanyu badusoze uramutse ufite ikibazo kigomba kuba wenda wakwitabaza imbaraga hakaza umusirikare ufite ipeti wenda rya private ariko kabunaziranye akaza n'undi cyase ukabunaziranye no mu major wowe wakwitabaza mu buryo bwihuse nini wajya kuri private cyangwa wajya kwa major kuba icyo ugiye kwa major ni ukuzi neza yuko major afite imbaraga zirenze private kandi afite n'ububasha kuri wa wundi waguhemukiye twemeze ngaho bimeze bityo igihe uzaba ufitanye imbaraga na Allah jalla jalalu Allah uri hejuru ya buri kimwe akaba ari mu connect ukaba uri connected kuri Allah subhanahu wa ta'ala alhayy wa uhrahu alqayyum kandi ubashije wihagazeho kubwe la yahtaju ila shay wa la ya'tamidu ila shay Allah udakeneye icyo cyose utanakeneye ubwunganizi kuri wowe wese la sharika la nta mwunganizi agira nta mwunganizi agira wowe ni wo kushahije ibyiringiro byacu ni wo gushyiraho imbaraga zacu ni wo kwereka yuko duciye bugufi imbere ye ni wo kwereka yuko tutamufite ntacyo dufite ibisigaye byose biri ku ruhande bagaragaza Allah wallahi bitariho turiho n'ikimenyemenyi mbere yuko ibyo twibwira yuko bitariho tutabaho bijye byibuka yuko na mbere yuko tuba na mbere yuko tubigira twari turiho uyu munsi ubona kuvuga uti ni wowe ungize ni wowe ungize gute ariko mugaragu wa Allah uyu nguyu mbere yuko umugira mbere yuko akugira ibuka mu myaka icumi yari iri imbere ntabwo mwari muri kumwe kandi wari uriho harya ninde wari ukugize kirya gihe nanone kandi wumve yuko niba warabayeho atarabaho hari ikindi gihe kizagera ukongera ukabaho atariho ahubwo baho kuri wa wundi udashobora kuba wabaho atariho uri Allah subhanahu wa ta'ala biyadihi almulki rijamu tulitahan ubwami bwose buri mu biganza bya Allah ukuvuga ngo wowe icyo ukeneye cyose icyo wifuza cyose ugifite ni Allah subhanahu wa ta'ala ugifite ni Allah subhanahu wa ta'ala la taltafiti yaminan wala shimala wirebe uburyo cyangwa ibumoso Allah aragufite nawe uri mu bwami bwe ibyo ushaka biri mu bwami bwe niki kikubuza kwiringira we ukajya kwiringira ibindi usanze mu bwami bwe ni gute utwarwa n'impamba ukiringagiza intego bagaragwa Allah yaho nimuze tukubamire nimuze tumusingize nimuze tumutake nimuze tumutagatifuze kubera ko arahambaye nyir'icyubahiro Allah subhanahu wa ta'ala wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullah.